Oh,
Tujya za karama Chantal tujya kumusaba ibintu ni byinshi zigira
izina muratibuka ni igihe cyinshi ubwo rero ku bw'ibyo nanjye nibutse neza Imana yangiriye imvana ku gataro imvana gucuruza ikarito y'itabi impa agakiza ku bw'ibyo ingira n'umugore w'umugabo impa n'abana haleluya ariko umuntu arashimira aravuga ngo yajyaga ry'umuceri n'amashu ariko njyewe nabiryaga kuri noheli nabwo nabisabirije kubake nize mu bigoye guturuka primeri kugera kaminuza ariyo ndimo nta kuriya munteza igitoki mu rutoki akagitema ngo agure ikayi cyangwa ikaramu njye bagitemaga bakirya ariko Imana ntibibuze kundira ikoresheje abantu bayo nuvuga ngo namaze umwaka ntarakaraba mara igihe kinini nambara ubusa numva birambuwe nkura ntabwira umuntu ngo papa mama ariko Imana yarahaba numva nuvuga ngo ndi naho kuko ndi muri stage morano muri mine kofine mu byo kwesitara ama esanseri ninje elektronike telekomunikasi ariko nicaye hariya numva ijwi ry'imana riramanutse ndarira mbanza kwihanagura kugira mbanze nze kuza hano mbashe kugira icyo mvuga nari natanze igihumbi ariko ni byinshi navuga n'ubuhamya burebure kubaho udafite umuntu ubwira nibwo wari ubabaye ukaba uwubwira waba watsinze kuko imana yarafashije imubwenge iyo natsinzwe nza n'uwa kabiri ariko imana ijuru ibyumve ndi hano ibyo nahize ni byinshi ibyo nifuje gushima ni byinshi sinabona icyo niha uretse kwiha umutima wanjye igitumye nza hano ndatanga ibihumbi bitanu kugira ngo ikomeze umurimo w'imana murakoze yesu aguhe umugisha dore aranayatatse mu gitondo cya kare bashobora kuvuga aho imana yatumye uyu mwana ibyo yavuze arabivuze nanjye yakora ku mutima twe tuvuga turi abana bane ariko twaravutse natwe mu buzima bugoye abantu twatekaga bagateka nk'imyumbati kuko turi mama yari yarapfuye turi batoya imyumbati ikagenda ikazamo nk'ubudodo sinzi ko imana baba babizi ku buzima kare mu gitondo ariko nigeze kubitekereza noneho ndeba ubuzima umuntu agenda anyuramo tureba n'aho umuntu ahagaze ubu ngubu nsanga twebwe turi poroje y'imana dufite imana dufite imigambi miremire rero mu by'ukuri ye nange ari ahantu n'iyo bavuze abashyitsi igihe sinkimanika nk'umushyitsi yewe nyarugenge sengera i kanombe kuri parosi i kanombe nani i kanombe k'amashashi rero mu by'ukuri nshimye imana kw'iyi korari nanjye nifuje kugira icyo nkora nanjye ndatanga ibihumbi mirongo itanu ku gatatu kazamaze sabwo umugisha ni we kuri bujite apange iyo sabwo umugisha haleluya esha shimwe nabonaga igihe cyarenze ndavuga ngo ntabwo nzana gukora nka buke ariko hari ukuntu mushima bituma nawe amarangamutima kuza amahoro mfite ishimwe ryinshi kubw'ikorari kuko iyo uririmbye nta muntu ukibaho bataranatubwira ijambo ry'imana kandi indirimbo zayo nyinshi zagiye zifasha mu bigoye hari mu minsi ishize nabyaye mbazwe noneho rero igihe nari ntarakira uruguma naba ndi njyenyine nsenga nkumva indirimbo ivuga ngo naramubonye yesu y'amahoro yaranduye ndushye yesu nzamuye amahoro rero ishyire yarambuye
ubunze uyu munsi barashimana ariko nta mukozi nari ifite mu rugo nari ifite umwana umwe w'umukozi ariko w'umwe ubona utamusigira abana ngo wizere umutekano w'urugo ariko nimugoroba ndavuga ku mwana kusha byose tuba tuvuga mu magambo gusa wanshiriye inzira azajya mu gutera nje ninze ariko ntanasiko yaduhaye n'ubwenge ndayisaba kunshira mu nzira mu bintu ushoboye banza guhamagara umukozi nyarutse gusezera twabaye igihe kirekire ndamureka ngo ajye nawe kwigwariza ajya mu butayeri ariko ndamuganye akazu gafunguzo nsigariye ku rugo wenda munaze no kukuriwa umuvizi uzi ariko umugura imana n'igitangaza ataraza ze ufite ubushobozi bwo gukora nawe ufite ibyo n'ibyangombwa turashaka ziki ati nzanye n'igitenge ati mfite n'indangamuntu ati ni umurokore nyagatovu muri adeperi ati ndazana meshera abantu ati nyina nkomanga ku ipanga nyabaka dusenze umutima n'abavuga ngo ntabwo ni umugore wabuze umubwira imana ngo ni guha umuntu usiga ku rugo ubwo rero n'ubwo undi jani wankoreraga waje kusigara ku rugo na wahise aza n'ubu araza umwe muha abana undi ajya mu gikoni nuko njye mwiteranira imana nta kindi rero nk'uko atari ubuhamya imana yangiriye neza amaze kubyara gatandatu mbagwa ariko ndi njege rwose imana nishimye kandi nari maze iminsi numva meze nk'agakecuru mu bigeragezo numva ntarashaje ariko nshijwe n'intege kubwira ijambo imana yashaka numva naje rwose ubu ndajyayo bagiye gufunga abantu nkajya mbara rwose ahita umwigisha aba yarangije n'uwasanga ubu ndajyayo njye barambwira ati uwambaje ntabwo arabwiriza uwambaje ni isi yanjye ubwo atarabwiriza ntacyo najyanye kumbi ntabwo byari ubucuti busanzwe nk'uko imana yawe mbyumve tubije imbaraga ko numvise nsinzwe pe nagera numva naratagambaye ariko izo poroje reka zakira inyungu nziza bashaka kuyite mu inkunga niyo nari mfite nayitanze ariko nzakomeza kubatera inkunga nari nicaye aha ngaha ntwite umwana mutoya wa gatandatu ariko nari no gupfa nshimye imana reka porofite nari no gupfa kugenda kuko nari ngira inshuro nyinshi nkajya nkura n'umuntu utazaga ngo ashimane sena imana ikureho urupfu k'uyu mwana ndashima imana rero ko nabyaye umwana muzima nanjye nkandi muzima imana ntihabwe icyubahiro nyamwicara hano ntabwo na erike n'umudamu na erike n'inshuti yacu erike ni umwana mwiza cyane noneho ku bantu umaze kuma abana batandatu erike utaramuhano wamuboneye ugakora igitangaza umugore wa erike agatwite basi se nge wamegeye aho ukabajyana kwa erike rero imana nishimwe ko ya umugore wa erike atwite nahaguruke nagiye gusengera n'umugabo wanjye kuko ajya amukorera imodoka birashoboka ko ari isukari mu mubiri yabaye nkeya baramufasha rero kandi n'ahandi abagenda bakamuha ku kantu k'isukari karahari nibyo njya mbabwira nkababwira yuko hari umuntu aba ari mu masengesho y'ibiri itatu ugasanga n'isukari iragenda ikubara intege cyangwa se warwaye iyo njya amasengesho tubireke ahubwo ukaba warwaye niyo mpamvu njya mbabwira ngo tube tuva ngo abantu bahaguruke bicare buriya kenshi turavuga ngo bitewe n'uko wiyumva nicaye rero ndagarutse no kubirangaza kuri poromosiyo none ndayiporofise
Nanjye rwose bandikeho ibihumbi makumyabiri. Imana yakoze mu mwijuru.